iyi ni radiyo bbici gahuzamiryango ivugira irondere kuri metero 19 2 n'imwe na mirongo ine n'imwe no ku mirongo ya fm mu karere k'ibiyaga bigali no kuri internet kuri bbc gahuza acdom com ni isaa kumi ngice ku isaha mpuzamahanga ya jmt ni saa kebyi gce ku isaha yo mu rwanda no mu burundi muri situdio muri kumwe na jacqe niyitegeka izi ni ngingo z'ingenzi zigize aya makuru ibihugu byo muri afurika bikomeje kotswa igitutu kugira ngo bigure inkingo z'indwara ya covid-19 mu kigo cyo muri afurika yepfo aspen farmake cyambere ku mugabane w afurika mu gukora izo nkingo wari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco mu rwanda eduard Bamporiki yahagaritswe ku mirimo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rukora ko hakurikiranyweho ibyaha bya ruswa abanyamakuru kandi yasanzwe hazwi nk’umuvugizi w'ubushyikirangange bw'intwara yo hagati mu burundi ariko kandi ni n’umuririmbyi Iyo ndirimbo yondirimbo shyatse yikorera hariya niko nari ngiye yo rya mbere new York piyeri nkurukiye muramwumva ku buryo burambuye mu mpera z'aya makuru tubafitiye n'ikiganiro baza muganga muri we mwese ikaze muri aya makuru yo kuri wa gatanu itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatanu makuru yose ndetse n'ayandi ku buryo burambuye ni mu kanya furati kwizera amaze kutugezaho muri make nshya make y'amakuru avugwa hirya no hino ku isi ishyirahamwe Amnesty international ryagiriza uburusiya yuko ataca ubukora mu gutesha ingabo zabwo gukora amabi mu ntambara bamazemo indwi zigera ku icumi muri kereni iryo shyirahamwe riharanira agateka kazina muntu yemeza yuko ubwicanyi ndengera butungane n'ibitero bitavangura byakozwe mu turere turimo abanyagihugu basanzwe muri kereni umunyamabanga mukuru wa amnist agnesikarama yiganye amabi avuga yuko aramwe muri menshi yakozwe aranga inyifato y'ingabo z'uburusiya kuva perezida vladimir putini atanguje intambara mu kwezi kwa kabiri perezida volodimir Zelensky wa Ukraine yavuze yuko uburusiya butegerezwa gushirwa imbere y'intahe byihuta ku vyaha vyo mu ntambara yavuze yuko ubutegetsi bwa Moscow bwibaza yuko bushobora gukurwako urubanza bukoresheje iterabwoba ry'ibiguranisho bya nikeyeri ubu uru siya bwakomeje guhakana ibyo byaha biregwa ingabo zabwo umushyikirangari wa mbere wa hongiliya yagirije umukuru w'inama y'ubumwe bwa Buraya, kubangamira ubumwe bw'uwo muryango ku bijyanye n'ibihano yaba abikora yabiteguye cyangwa atabiteguye ibyo bihano bikaba byerekeye gushyika mu mpera z'uyu mwaka bamaze kuharira ivomo ibitoro bituruka mu burusiya victor orban yavuze yuko gusaba ibyo ari nko kurenga umurongo utukura kandi ko hongiliya itazaho kwemera integuro y'izo ngingo z'ibihano hamwe yoramuka itanzwe uko imeze inkuru ya be bel mwishikirzwa na primeni ku magenge ibiganiro bikomeye biriko biraba kugira hashikwe ku mwumvikano w'urutonde rugera gatandatu rw'ibihano ishirahamwe rya buraya rishaka kongera gufatira uburusiya ikibazo kigoye kumvikana ko ni integuro yo guca ibitoro vy'uburusiya mu ishirahamwe rya buraya imbere y'uko uyu mwaka uhera uburusiya ni bwo bwa mbere bushora ibitoro vyinshi mu ishirahamwe rya buraya umukuru w'urwego rutwara ishirahamwe rya buraya ursula vonderleyen ashaka ko ishirahamwe rihagarika kubandanya ririha uburusiya amafaranga menshi cane yo kugura ibitoro ariko ibihugu vya ongri slovakiya na repubulika ya ceke bisanzwe bizera runini ku bitoro vy'uburusiya bivuga ko ingingo nk'iyo yogira ingaruka mbi cane ku butunzi bwavyo abasirikare ba Ukraine bakigenzura agace k'ihinguriro ry'ivyuma mu kibanza c'ikivuko ca Mariupol bagiriza uburusiya kurenga ku masezerano y'agahengwe kari kashizweho ya mu nzira yo kuronderera umuhora wo kuvayo abanyagihugu basanzwe bahikinze abasirikare ba Ukraine bavuga yuko umwe muri bagenzi babo yishwe abandi batandatu akok kuimodokai iriko ase ahari abanyagihugu basanzwe san ts akigomye aho mu kibanza ca Azovstal icira ishirahamwe mpuzamakungu makongoni hamwe n'ishirahamwe ry'umusaraba utukura nibyo bihagarikiye ico gikorwa nubwo intambara zozo zikomeza uburusiya bwakomeje gushaka gufata ico kibanza gifatwa nk'aho ariho ingabo za Ukraine zisigaranye nk'agatsi ka nyuma muri uwo muji wa mariupol iyi mwumva ni BBC, gahuza gahuzamiryango umushyikirangajwi wo kwivuna abansi b'ubudage yavuze yuko igisirikare cy'icyo gihugu kizorungikira ikereni ibigwanisho byo mu bwoko bwa arutiyeri otomotrice ibyo bitangaje inyuma y'indwi imwe ubudage buhinduye politike yabwo yo kudatanga ibigwanisho mu turere turimo intambara abasirikare ba Ukraine baharurwa ku mirongo ibiri niwo bitezwe gushika mu budagi mu ndwiza kwiga gukoresha ivyo bigwanisho biri mu bikomeye igisirikare c'ubudagi gitunze ubuholande buramaze kumenyesha nabwo nyene ko buzoha Ukraine ibigwanisho bigera kuri bitanu bishobora kurasa bidahusha ku ntego iri nko kuri kilometero mirongoitatu na zitanu abategetsi muri leta ya katina iri mu buraruko bucira uburengero bwa nigeria bahagaritse ibikorwa by'ubwato mu karere muri iyo leta kaguyemo abantu batari munsi ya cumi n'indwi batwawe kubera ubwato bwubamye abahuye n'ibyo byago barimo abagore n'abana bari ko bava mu kigwati bagendeye mu birori byo guhimbaza umunsi mukuru w'irayidi inkuru ya ishakaride mu ishyikirizo na hobe Patrick misigaro intwaro bavuga yuko ibikorwa by'amato mu karere ka mayeduwa mu ntara ya Katsina bitazosubira gutangura kiretse hafashwe ingingo zibereye z'umutekano mu mazi nyuma y'impanuka iheruka guhitana abantu umukuru w'urwego rugerwa ubutabazi muri iyo ntara babangida na samu yabwiye bibisi yuko abaguye muri iyo mpanuka bagezwaho ahanini n'abana bashinguwe ku mugoroba wejo ku wa kane nyuma yaho ibiziga byabo bitorewe n'abahinga mu kwibira bo muri ako karere ka kure abantu babiri nibo barokotse muri iyo mpanuka ntibe neza icyo wa cyaratumye ubwo bwato butwagwa benshi mu batuye hafi y'inkombe muri nigeria bikora ku bwato mu bikorwa byabo bya minsi yose byaba ibyo kuroba cyangwa kwiyunguruza ariko amasanganya kenshi aterwa n'ubwato buba budafashwe neza ku by'ikirenga cyangwa ikirere kibi ndangirize aho nyine muri nigeria aho umukuru w'ibanki nkuru y'igihugu yatangaje ko yifuza kwitoza nk'umukandida mu matora yimirije muri icyo gihugu mu mwaka uza godine emefiyere ashaka kwitoza muri icyo kibanza nk'userukira umugambwe uri ku butegetsi o porogeresivu pati bona emefiyere ibyo yabitangaje mu mugwa mukuru abuja inyuma yo kubonana na perezida muhammad Buhari agiye kurangiza ikiringo cyiwe cya kabiri mu kwezi kwa kabiri ku mwaka uza mu bandi bakandida harimo itegegera cumukuru w'igihugu yemi osibanjo n'uwahoze ari umukuru wa leta ya regose asiwaju bora tinubu imigambwe yo muri nigeria ifite kugeza mu kwezi kuza kugira ngo ihitemwo abakandida biserukira mu matora azuba mu kwezi kwa gatanu ku mwaka uza jacques turakoze forantene kwizera kuri iyo nshyamba cy'amakuru an'amakuru ku buryo burambuye reka tuyaheruk yerekeranye n'ubuzima ibihugu byo muri afurika bikomeje kotswa igitutu kugira ngo bigure inkingo z'indwara ya covid cumi nicyenda mu kigo cyo muri afurika y'epfo cyitwa aspem famake cyambere ku mugabane wa afurika mu gukora izo nkingo ibi bikurikiye impuruza yatanzwe n'icyo kigo ko gishobora guhagarika gukora inkingo za covid 1 umukuru w'urwego rushinzwe gukumira ibiza ku mugabane wa afurika cdc arimu gusaba umugambi wa covax gutangira kugura inkingo z'icyo kigo hagati aho perezida wa afurika y'epfo sirile ramaposa aravuga ko harimu gukorana na bagenzi be bo mu bihugu bine bya afurika kugira ngo barebe uko baramira inkingo za covid 1 i zikorwa n'ikigo cya aspem ni nkuru ya ribu diseko muge twabona yivete kabatisi umuyobozi w'ikigo asipeni yatangaje bibisiko covagisi nta rukingo na rumwe rwakorewe muri afurika iragura mu gihe yashimaga imbaraga za perezida ramafusa zo kugerageza kuzamura umubare w'izigurwa n'ibindi bihugu bya afurika stavros nikolaou yabwiye bibisi ko bidahagije umuyobozi wa afurika cdc avuga ko guhitamo kugurira muri afurika ari icyemezo cya politike. john nkengasong yashimangiye ko gukorera inkingo ku mugabane ari ingenzi ku mutekano w'ubuzima ku isi hose kovagisi yari yavuze ko yiyemeje kuzajya igurira ahantu hatandukanye ku isi by'umwihariko muri afurika ariko isobanura ko kuba ubu nta bazibaza bivuga ko itari mu mwanya mwiza wo kugura umubare munini w'inkingo amasezerano yemerera aspene gukora no, aspen, no kugurisha inkingo za aspenovax yari yafashwe nk'intambwe ikomeye yo gufasha kubona inkingo za covid mu buryo bungana hagati aho cumi na gatanu ku ijana by'abantu bakuru muri afurika nibo bari bamaze gukingirwa byuzuye kugeza mu kwezi kwa gatatu nk'uko bigaragazwa n'imibare y'ishami rya roni ryita ku buzima hari kandi impongenge zigenda ziyongera ku bijyanye n'umubare w'abikingiza ugenda ugabanuka hirya no hino ku isi tuve muri afurika yepfo twerekeza mu rwanda aho wari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco edward bamoriki yahagaritswe ku mirimo ye nyuma y'imyaka itatu yari amaze muri iyo mwanya amakuru yo y'ukwirukanwa k'uyu mugabo yatangiye kugaragara ku mbuga nkoranyambaga ku munsi w'ejo ku gicamunsi aza gushimangirwa n'itangazo ryasohowe n'ibiro bya minisitiri w'intebe iri muhagarika nyuma y'iri tangazo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwo rwemeje ko ba mporikii arimo gukurikiranwa mugenzi wanjye jean claude mwambutse akomeje gukurikirana iby'inkuru mu kanya twavuganye nyine batangira amubaza niba hari ibisobanuro byatanzwe ku mpamvu z'irukanwa ry'umugabo kugeza ubu nta mpamvu zigaragara zari zavugwa zatumye uyu mugabo ahagarikwa cyakora ubutumwa bwasowe ku rubuga rwa twita ni urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ruvuga ko bwana ba akurikiranyweho ibibazo bijyanye na ruswa ari kweyuswange basobanuye iyo ariyo gusa abana ko afunze ariko akaba afungiye iwe mu rugo hanyuma uyu mugabo yakunze kutavugwaho rumwe ku birebana n'amagambo yakunze kuvuga ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge ndetse na jenoside yakorewe abatutsi hari icyaba cyavuzwe nyuma y'ifatwa rye jake uyu mugabo yakunze kumvikana cyane ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rubuga rwe rwa twita avuga ko ari uwo mu bwoko bw'abahutu ariko akavuga ko atewe ipfunwe no kuba muri ubwo bwoko ubwoko avuga ko bwagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse ko yumva yaba hari ukundi yabigenza yaba ataburimo akanahamagarira abahutu ku kwicuza no guhindura imyitwarire ndetse no kugaragaza ko bababajwe n'uko jenoside yabaye kandi bakayigiramo uruhare umugabo rero wamaze gutabwa muri yombi abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga bamuvuzeho byinshi hari abagiye bamuvugaho wumva hari abavuga amagambo yo kumwishongoraho cyane cyane ku byo yagiye avuga abavuze bati ibyo wakomeje gutangaza dore nawe bikozeho wavuga gutarabona ariko harimo n'abandi bakomeje kuvuga ko bamuhoriki nubwo yafashwe ariko ari umugabo nyamugabo wakunze kurangwa n'ingeso nziza wakunze kurangwa n'impuguro zisobanutse haga abanyarwanda hanyuma mwambutsa bamuhoriki ni mu ntoki ku badukurikirana batamuzi neza icyo twamenya ni uko ba marike eduard ari umunyapolitiki wo mu ishyaka riri ku butegetsi ni umunyapolitiki ukiri mutoya kuko afite imyaka mirongo itatu n'umunani gusa ni umunyapolitiki ukunze kuzamuka cyane mu ntera kuko yabanje kuba umudepite ayobora itorero ry'igihugu hanyuma ubu akaba yarageze ku mwanya w'umunyamabanga wa leta muri minisiteri ishinzwe umuco n'urubyiruko kandi ibyo byose bikaba byarabaye mu gihe gito ni umuntu abantu babonaga ko ari umuntu ugenda uzamuka ni umuntu ukunda kugaragara nk'uca bugufi uganira cyane ndetse ikindi twamenya ni uko yakundaga cyane ibijyanye n'amakina twanavuga ko twanakwibutsa ko ari umwe mu bakinnyi b'urunana urunana n'umukino wumvikana no kuri radiyo yacu ya bibisi jean claude mwambutsa mukomeje kumva bibisi gahuzamiryango madukurikira kandi kuri kisoro efuperi mu majyepfo ya uganda abari mu rwanda no mu Burundi murakurikira ano makuru ku mirongo migufi ya shoti wefusi naho abari kuri interineti madukurikira kuri fesibuke layifu bibisi gahuzamiryango igoma ni kuri FM mirongo cyenda na gatatu n'ibice umunani umunyamabanga mukuru wa onu antonio guteres yavuze ko adashyigikiye imigambi ya bimwe mu bihugu byo mu burayi yo kohereza abimukira babigana mu bihugu bikennye ubwongerezauherutse gutangaza ko bwasinyanye amasezerano n'u rwanda yo gutuza yo bamwe bimukira binjira mu gihugu mu buryo butemewe n'amategeko bwana guteres ibyo yabivuze bwo yari mu nigeria aho yasuraga bagizweho ingaruka n'ibikorwa by'iterabwoba mu ruzinduko rwamugejeje no muri senegal na Niger ni mu kiganiro yagiranye na paul bakibinga wo mu ishami rya bbc ritangaza amakuru mu cyongereza bbc focus on africa ndemera yuko uburaya bufite ibyo bwegwa mu bijyanye n'ubuhungiro kandi biri mu bigize umuco n'uburanga bya buraya byongeye biri mu masezerano yo mu rimwe nayo na akaba ari mu bigize amategeko mpuzamakungu sinigeze na rimwe nshigikira kwegeka ku bandi igikorwa cyo gukingira impunzi cyane iyo icyo gikorwa gihawe igihugu gikenye kurusha aho amahigwe yo kwisanzura no kuronka akazoza keza aba ari make cyane uh, uh, antonio gteres ihiganwa rya mis burundi rigeze mu ciciro cyaryo cyanyuma nyuma hamwe ss enterprise ryateguye iryo higanwa rivuga ko mu gashimwe uza kwegukana ikamba rya misi burundi cyangwa nyampinga burundi ku nomugoroba aza guhabwa harimo imodoka irushanwa ry'uyu mwaka ryatangiranye n'abakandida cyangwa se abakandidati mirongo itanu na barindwi muri final hakaba harasigayemo cumi na babiri nk'uko nabisobanuriwe na sulutani soleimani iyoboye shyirahamwe esi esi endupurize ritegura iryo higanwa cyangwa se irushanwa dufite abigeme cumi na babiri bari bageze muri senari gusa habayeho akabazo ku munsi w'ejo ni ukuvuga ko hariho umugeme umwe ari we kirisita aridene nimero 14 yarasanzwe ase ntaya kayanza akaba amagara yiwe yaramukitse akaba ari mu bitaro atabanganyije n'abandi

yabashimwe mu kigowe iyo nishuru risanzwe rizwi ngaha mu burundi niwo hari sali naho haberi urubanza ruheruka ubwo ni bande baritangamo amafaranga barishyigikiyeiganwa birongowe s enteprize uga tubikorana dufatikanyije n'ubushikiranganji bw'amahinguriro ubutandaje mbere n'ingenzi e, hanyuma tugategwa inkunga n'abagira neza no kuvuga abasponsor le banque abaparteneri prive nandi ma sosiyete akora ngaha mu cyo Burundi agashimwe uza kuza kuba uwa mbere kegukananboko agashimwe uza kuba wa mbere ariw misi burundi aza kwegukana harimo imodoka nokuvanga ngo muduga ngo bwa lactice yatanzwe n'ibanki CRDB isanzwe kwaangambu buc'uburundi e, kuba kubamo n'ico twise salari masuer y'umwaka wose izotwara amafaranga agie ku miliyoni itatu n'ibihumbi amajana abiri hakaba harimo n'itike y'indege izotangwa na agence sati good faveing agenti ya business class yo kugenda no kumugira amashuri ni Banki hariho agashima kaza gutangwa n'ibiro bya nyine icurahiro gutambuka n'umukuru w'igihugu utanga miliyoni cumi n'abundi aza gufasha abo ababigene uko ari bane baza gutorwa mu migambi yabo gutanguza umugambi wabo hanyuma uza kuza kugira amahirwe yo kuza gutorwa nka minsi burundi cyangwa se nyampinga burundi agomba kuba yujuje iki kugira ngo yewukane uwo mwanya mu bisanzwe abakwije makriteri nkuko twabivuze mu ntango bakiyandikisha ariko biza kugenda ku mugambi wiwe umugambi uza gushima n'akanama nkemurambaga ariko jiri barabye umugambi wo kuza kubahagaze ranute afise umugambi mwiza gusumba abandi niho baza gufatira kugira ngo bamutorere ni umugambi rero ntabwo harimo ibyo bwiza oya mu busanzwe uminsi ko niubwiza ni imbico n'akaranga ariko se ibyo bizi imbere ya byose ni umugambi ukonufise akamaro ku gihugu mwatangiranye nk'abakandida bangahe twatangiye dufise abakandidati mirongo itanu na barindwi tubakuramo dusigara na mirongo ibiri na batanu baje kuva mu ciciro ca demifinali dusigaraa nabacumi na babiri i bategewa kuboneko no munsi nuko bitakunze umwe yavuyemo tukagumana abacumi n'unde niukua koinara ibihagarariwe n'umukoba umwe mu bianzbiko tatwabyifuje mugabo yashika ugasanga habuzamo nk'intara we cyanka zibiri ziba zitaserukiwe ariko nk'uyu mwaka piski intara zose zoszmo nk'intaara zibiri zo zitaronse abaziserukiwe nko naziguka neza mugao a nka zibiri cyanke zitatu usibyo uza kuza kuba uwa mbere hari abandi baza kugira icyo begukana yego yego promier dauphine ariwe we ciyo cyo mbere nabaza kuronka imiliyoni zibiri z'amafaranga y'amarundi hamwe yama no kumurihira amashuri dm daphine nawe aza kuronka amafaranga imiliyoni imwe nyuma e, majana atanu no kumurihira amashuri ikiringo umwaka hamwe na misi populari nawe aza kuronka amafaranga yo na marundi no kumurihira umwaka mugabo aya mafaranga yandi twavuze imiliyoni 10 yatanzwe na nyii cubahiro umutaukanyi umukuru w'igihugu niamafaranga azohabwa bo bose ko ari bandi bazoba batowe kugira ngo batanguze gushyira mu ngiro imigambi yabo Sultan suleiman asanzwe tugume mu burundi asanzwe azwi nk'umuvugizi w'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati umutekano n'iterambere rusange mu burundi ariko kandi ni n'umuririmbyi amaze kumenyekana mu burundi no hanze batari bakibamuzi kurita zirano rya cinjire uwo ni pierre nkurikiye akaba herutse gusohora indirimbo y'ise new york dieu cyangwa new York ririmba imana aho akebura ababaha muri icyo gisagara cyo muri amerika kwibuka imana yabahaye umujyi mwiza nk'uwo nshinjire aheruka kuvugana na mugenzi wange bernard banyukira atangura amubaza icyatumye ahitamo new York ndi rimbo ndayikorera hariya nuko nari ngiyo rya mbere York nari maze kujya muri amerika mu mwaka wa bibiri na cumi na gatatu ariko nari washington dc mugabo mu kwezi guheze kwa gatatu naragiye i New York ku mpoza akazi hanyuma shitseyo nitegereze igisagara cya York ndabona ko ari igisagara cyubakitse n'inyubako ndende cyane nize inyubako nkoranyambaga Mugabo ngiye kwitegereza kurondera ibibanza by'imana ingoro z'imana amashyengero mbona iyo ukabonye usanga ari utuzu duto duto niho rero na cye nkuricyo cy'iyumviro cy'uko ntobabwira ntibaririmba imana ku isari ntibisagara byinshi kandi bimeze neza kuko iyo wahisemo new yoroke e nahisemo new York kuko bwa mbere ho nari ngiye w'ubwa mbere rero iyo umuntu agiye ahantu bwa mbere atari bwaje arabona ibihaba ibihari hanyuma bikamutangaza ni ukubera nari ngihe w'ubwa mbere ikindi cya kabiri ni uko new York ari uvuga ku kirimba cy'isi yose kuko niho hari kirimba cyagiye hashyiramo impuzankungu y'ibihugu byose bita oni ni ukuvuga ko niho ibihugu byose byo ku isi bihurira kandi muri ko kiriya gihugu nacyo bacita hari n'abacyita ko ari nk'umucunzi cyangwa umurezi w'isi yose rero nashimye kuhatangira ubwo butumwa tugeha amande hanze gato y’iyi ndirimbo tuvuge muri rusange ibikorwa nyine byo gucuranga umuziki kuko siya mbere muririmbye kandi abakunzi b'umuziki b'ubururu n'ibyo ari byose baramaze kumva indirimbo umaze gusohora ujya gufatanya aya mabanga usanzwe ujejwe hamwe no kuririmba birakoroheye abakurongoye ubwo nta waranabibonaho na mwuga mpuwa na piere gufatanya kuririmba n'amabanga asanzwe urengejwe biranyorohera cyane kuko n'ubutumwa bumwe mu ndirimbo z'ibanje dusaba abantu gukora ineza no kurwanya ikibi hanyuma urwego ndimwo rw'inyamiramabi ntago rujejwe kurwanya n'ikibe hanyuma imana idusaba gukora ineza tukareka ikibi urumva n'ibintu bijyanye nkurikiye bakunze kumenya ku izina rya ricinjire mukunze kumva hari umuvugizi wa minisiteri w'intwari intwari yo hagati uboneho n'ikiganiro cyabaza muganga umugezwaho na ibiyete kabatise ntireho neza uyu munsi turasubiza uwitwa augustin pawani wabajije kuri varisi ni ukuvuga indwara y'imitsi ibyimba cyangwa ikipfundika bakunze kwita imigozi turi kumwe na muganga Sirire Semana mu bitaro bya kibagabaga ni indwara ifata imitsi imitsi icuma amaraso buri imitsi iba iri mu bubiri hari imitsi ivana amaraso umutima iyajyana mu mubiri bita imijyana n'indi mitsi igarura amaraso iyavanye mu mubiri iyajyana mu mutima bita imigaruro iriya mitsi rero igarura amaraso mutima niyo ifatwa n'iyo ndwara Iyo ndwara ikaba igaragazwa n'iki ni uko iriya mitsi ibyimba akenshi iyo uriya mitsi ikunda kuba muri iyo bice byo hasi by'umubiri cyane cyane amaguru kandi ikagaragara rimwe na rimwe umuntu ahagaze cyangwa yicaye ariko iyo aryamye burya uzabona ko atahita ayibona igaragara ko ari uko umuntu ahagaze yabiterwa n'ikirere ubundi amaraso aba agomba gutembera akavamo ibyo by’o hepfo y'amaguru akazamuka akagera mu mutima iki gihe rero izo ngufu hari igihe ziba nkeya kubera iki kubera ibibazo binyuranye icya mbere hari igihe uwo munsi ushobora kuba wenda ushaje nkuko ku bantu bakuze Icyo gihe ngufu rero zishaje kubera umuntu ko ashaje hari igihe amaraso agenda buhoro iyo agenze buhoro bituma asa naho yikusanya hano mu cyiciro cyo hasi noneho imitsi ikabyemba icyo ni icya mbere icya kabiri hari igihe bikunda kugaragara ku bantu wenda b'igitsina gore cyane cyane ni naho uriya bakunda kugira imitsi uri ibyongeje n'abagabo iriya mitsi hari igihe byimba kubera ko abagore rimwe na rimwe imisemburo yabo iza mu gihe cy'ukwezi cy'imihango cyangwa se imisemburo rimwe na rimwe hari igihe igira ibibazo mu gihe cy'itamenopoze ni ugucura iyo misemburo ituma imitsi ireguka kuri bo iyo iregutse rero bikajya kuri ya mitsi twavuze iyo rwo hasi iyo mitsi bituma ibyimba ku bagore batwite buriya iyo umugore atwite uko umwana agenda akura mu nda hari iyo asunika iyo mitsi yo hasi igasa naho ibyimba ikindi ku bantu bafite umubyibuho munini utuma imitsi ibyigwa amaraso ntatemberamo neza ikindi twavuga ni ku bantu bafata indyo ziremereye bisa n'ibitinda mu mubiri ntabwo ari byiza nabyo bituma imitsi isa naho amaraso adatemberamo neza hari igihe ushobora kuba ufite nk'umubyeyi urwaye iyo mitsi ugasanga n'umwana arwaye abyaye arayirwaye mbese bisa n'ibigenda mu turemangingo tw'umuntu muga iyo bigenze gutyo rero amaraso ntatembere neza tubona imitsi byimba hari ibindi bibazo bishobora gutera usibye icyo kimenyetso cyo kubyimba abantu benshi hari igihe ubona ntari nicyo bibatwaye usibye kubona ari nkusembwa gusa ariko ku bantu bamwe na bamwe hari ibyo kumva ukumva atangiye kujya nk'akantu ku buryo ariyate hariho n'abawumva hari uwo munsi wabyimbiye uri nk'ahantu hashyushye hari n'abawumva amaguru yabo asa n'aremerewe ibyo ni byo bimenyetso umuntu ashobora kubona ariko iyo bitavuwe kwa kuntu amaraso atatemberamo akaguma aho hasi hari igihe urura ruhu rwegereye aho hantu amaraso ari ibumbiye aho hasi rugeraho none rugasa naho rwangirika iyo mitsi ye hari igihe utwo duce tugeraho tugaturika twaturuka akaza ibintu bimeze nk'aya maraso noneho na rwaro rugashwanyuka akaza ikintu cy'igisebe hanyuma ni nabyo yabambye se pawani akurikiza haravuga ngo mbese iyo ndwara ya varisi cyangwa se imitsi y'ipfundika iravurwa igakira izo ndwara ziravurwa zigakira hari igihe tubanza tukabwira abarwayi yuko bo bashobora kwifatira ibyemezo runaka byabafasha hari igihe tubagira inama yo kujya bakora imyitozo nka siporo tukabagira inama yo kwirinda umubyibuho tukabagira inama yo kwirinda za nkweto zizamuye cyangwa se kwirinda yirya myenda ibafashe cyane bibanda cyane ku mboga nyarwatsi cyangwa se ku mbuto hanyuma izo ni imizigo cyangwa se ibyemezo bo bashobora kwikorera ubwabo mu kindi twagiraho inama hari ubwoko bw'amasogisi bugaragara cyane cyane mu umurwayi ashobora kugura akabwambara ubwo bwoko bw'amasogisi bugenda butsindagira uramutse wabyimbye ku buryo usubirayo kwa muganga hari igihe batanga imiti ibiti bita amapomade ku basigaho cyangwa se n'ibinini bigabanye iya mitsi ariko rimwe na rimwe iyo bibaye byaba ibisebe by'imifunzo akenshi ntabwo ibyo bisebe bikira utabibaza ariyo mpamvu muganga ashobora gufata icyemezo cyo kubaga agakuramo iya mitsi kuko nta kamaro iba ikimaze usibye gutera umurwayi ikibazo iyo ayikuyemo cyangwa igisebe kirakira hari n'ubundi buryo bakoresha bavura bita sikereoterapi uramutse basa naho bashyiramo imiti mo imbere ituma uramutse usa naho kureguka kugabanuka urasa naho ukomera amaraso akajya atemberamo neza n'ubundi buryo bugezweho bitarazerwa ni nko gushiriza nk'uko twabyita ndumva ari aribyo bashobora gukora muganga sirire Semana watubwiraga ku ndwara ya varice ituma imitsi ibyimba ni naho adusoreje turashimira kandi n'uwatwandikiye ogisitepa wani twibutse ko dukomeza kwakira ibibazo i kigali mu gasanduku k'amabaruwa makumyabiri na karindwi mirongo cyenda email nayo ni bazamuganga ati gmail akadomo komu muramukeho ikiganiro cy'imvune mbano cy'ejo tuzabagezaho icyo cya kabiri ku k'ikiganiro cy'ubushize ku myaka mirongo itanu ishize mu burundi habayeho ubwicanyi ndengakamere baherutse kwita jenoside yakorewe abahutu ano makuru yarahagarariwe na mariko niyo nkuru mwakode cyane witamo bibisi gahoze miryango muramukira